Ah, je voulais diversifier évidemment parce que malheureusement notre économie dépend beaucoup des mines et les mines sont à la base de beaucoup de nos malheurs. La preuve, en ce moment, nous vivons encore un de ces malheurs par l'agression rwandaise contre mon pays et ça fait plus de 20 ans. Je fais une parenthèse justement parce qu'il fallait que j'en parle. J'ai entendu beaucoup parler de l'agression russe en Ukraine, mais on oublie souvent celle qui a plus de 30 ans et qui est causée par un des voisins de la République démocratique du Congo. Et donc... ndetse no kwica abantu bamwe babahuye ngo na abatutsi b'abanyekongo ntabwo nirwa bisobanura ukundi murabibona no muri social media baranifotoza bica abantu barya abandi bagira bate ugasanga uburyo abo ngabo biriko bavuga ngo urwanda rwohereje ingabo muri Kongo niki ubundi nabo bari kwikuba zohereza kurinda bariya abantu bakomeza kwicwa no guteshwa gaciro na ningabo za Kongo. Le gouvernement de la République démocratique du Congo condamne et dénonce fermement l'attaque contre l'un de ses avions par l'armée rwandaise. Cet avion a été attaqué pendant qu'il a entamé sa phase d'atterrissage sur la piste de l'aéroport national des Goma. Les tirs avaient été faits dans l'objectif clair de détruire cet appareil. Pour nous, cet acte est un acte délibéré d'agression qui équivaut à une déclaration de guerre et qui a pour seul objectif pour le Rwanda de nous sortir ou de saboter les différents processus de paix dans lesquels nous sommes engagés. Parce qu'il est clair que dans ces différents processus, le Rwanda a été obligé de cesser de soutenir M23 et de se retirer du territoire congolais. Et cet acte posé avec autant de barbarie qui aurait pu causer des dégâts au sein des, populations appelle de notre part une réaction appropriée en tenant compte de ce que le droit international nous confère comme possibilité pour assurer la défense de notre territoire. Mais le gouvernement rwandais estime que l'avion aurait survolé l'espace du Rwanda. Est-ce que vous confirmez cela? Le gouvernement rwandais est excédé par l'existence de notre flotte aérienne parce que ils se sentent inutilement menacés lorsque notre avion survole notre territoire. Nullement, et nous allons les démontrer techniquement, notre appareil n'a survolé l'espace aérien rwandais. Il était dans ses vols, dans ses missions. Voilà le commandant des opérations Axe Masisi Walikale, le général de brigade Mugabo Hassani, qui est présent à Kichanga. Il est présent à Kichanga, ici nous sommes au rond-point. Au rond-point de Kichanga. Les gens qui vous mentent que la cité de Kichanga est sous contrôle des rebelles M23. La cité de Kichanga n'est pas sous contrôle des M23. La cité de Kichanga est sous contrôle des forces régulières. Voilà le commandant des opérations, il est là. Il est à Kichanga. Au même moment où je vous parle, cette information que je vous relaie, c'est nous sommes au rond-point ici. Ce matin, au rond-point Moulisse, ici à Kichanga avec le commandant, le général Mugabo. Kichanga est sous contrôle des FARDC. Nos troupes sont bien rangées. Il n'y a pas de panique. Nous sommes très bien. Voilà, tout le monde évacue librement ses occupations. Malgré quelques maisons qui sont fermées. Nous sommes là. Très bien. Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatanu itariki 27 z'ukwezi kwa mbere umwaka ni 2023.
tukaba twinjiye mu studio za radio y'ubumwe turi kumwe n'umuyobozi wa MLCD akaba nayo umuyobozi wa RRM akaba ari bwana Kasim Butoyi nabamwe twumva ngo musuhuze abakunzi ba MLCD abakunzi ba RRM abakunzi ba PDH umure ndetse musuhuze n'abanyarwanda bose muri rusange ya murakoze cyane bandimwe mutuye imana na gusuhuza mbere na mbere turi kumwe muri iki kiganiro nshuje abari mu buhanga bw'ibyuma nsuhuje n'abakunzi bose barondoye ntagombye kubavuga amazina n'abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'abandi bose bumva ikinyarwanda kuko buriya ikinyarwanda n'ururimi rwagutse n'ikinyarwanda n'ururimi ruri kugenda rutera imbere kuko n'abarundi bavuga ikinyarwanda ahubwo banabona kujya tuva rimwe nabo tuzabatera tuvuga ko tugiye kurengera abarundi bavuga ikinyarwanda ubwo nabo ndabasuhuje n'abandi bo mu karere bagiye bavuga ikinyarwanda ndabasuhuje mwese amahoro n'imigisha by'imana bibane namwe murakoze cyane n'umunsi nifuje ko ni ikiganiro cya mbere muri uno mwaka tugiranye nkaba nifuje ko tuganira ku bijyanye n'umutekano mu karere cyane cyane turi buze kugaruka mu Rwanda aho nk'icyumweru gishize umunyamakuru Ntwari John William yishwe nk'uko twari dusanzwe tubizi twari tuzi ko ari umunyamakuru akaba n'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu twakomeje kugera tumubona ahantu henshi cyane akora ubuvugizi ku baturage bari mu bibazo bitandukanye ariko ari nako twagiye tubona agatsiko kagenda karushaho kugenda kamwibasira kugeza n'ubwo wabonaga ko bamubwiraga ko bazamwica ariko bakagumya kuvuga ko bitazamutera ubwoba agomba kuzapfa avugira rubanda kandi nk'uko twaba twarabibonye ko yapfuye ikiganiro cya nyuma yari yakoze yarimo akora ubuvugizi ku bamotari ari nabyo bavuze ngo yazize moto biratangaza cyane ko n'umuntu yavugira abamotari nyuma y'iminsi itatu ngo yishwe na moto ibi nabyo ntabwo nkeka ko ari ibintu byatunguranye harimo ibintu ubona ko harimo akaboko ka leta byo bigaragara kubera ko abo bita ambasada Nduhungirehe cyangwa bariya ba Tom Ndahiro ziriya za The Future TV bariya bose ba Imakire twabonaga ko bari bararangije kubashyira kuri lisite y'abagomba kuva mu nzira haba gufungwa cyangwa kwicwa ntibatinya kubivuga tukaba tubibona ko mu by'ukuri umuntu bita umunyamakuru Intwari ari umuntu wemeye gutanga ubuzima bwe ariko akavugira rubanda akaba ari wo murongo yari yarihaye tubuze kureba rero n'intambara mu karere ibintu bimeze nabi intambara iri mu marembo ya Masisi aho wamaze iminsi ibyumweru byinshi RDF/M23 bari mu ntambara zo gufata za Kicanga Masisi hariya bigaragara ko ari intambara ikomeye cyane kandi birimo kugaragara ko RDF igumya kongeramo abandi basirikare benshi nabyo bigaragaza uburemere cyangwa ubukana bw'iriya ntambara nimba bisaba ko RDF igumya koherezayo andi mabatayo nuko intambara ikomeye cyane muri kariya gace turuze kubireba kubiganiraho n'umutumirwa Bwana Kasim Butoyi ngira ngo ngire icyo nkubaza ku rupfu rw'umunyamakuru akaba n'umuntu uharanira uburenganzira bwa muntu Ntwari John William wishwe ubu akaba yanashyingiwe ariko tukaba turimo kwibona ku miryango mpuzamahanga yose irimo gusaba iperereza ariko twe nk'abanyarwanda turabizi ko nta perereza dukeneye kubera ko bari baramubwiye ko bazamwica none barabikoze ya murakoze cyane muvandimwe ni ikibazo cyiza kuko ni ikibazo kinagezweho cyane cyane mu banyarwanda undi twe mu bayisilamu mu muco wacu wa kisilamu iyo habaye ibyago nka biriya turavuga tuti imana niyo yamuzanye kuri iyi si ndetse n'igihe kirageze iramuhamagaye kuko ubutumwa yari yamuhaye yari yabugezeho intwari ni intwari koko ni intwari yarabigaragaje ntabwo yigeze asubira inyuma mu gihe yabonaga ba cyuma barimo bagaraguzwa agati ntabwo yigeze asubira inyuma mu gihe yabonaga ba Karasira ba Idamange za ntwari zose ziri hariya yanze kubatenguha kugeza n'ubwo bimujyanye mu rupfu kuko burya nta yaza kuba ari undi cyangwa atari umuhamagaro aba arahagaze yenda akaba atereka mpunge nk'abandi bose ariko umuhamagaro burya nta hantu wawuhungira nta n'ubwo umuhamagaro wawuhagarika ngo bikunde ntibishoboka ntibibaho ari nacyo cyatumye adahagarara cyangwa acika intege byari umuhamagaro yagomba rero gusoza ubutumwa bwe
yarabusoje imana imuha amahoro n'umugisha aruhukire mu mahoro we n'umuryango we ikivi yarariho tuzacyusa ntabwo tuzasubira inyuma ngo nuko intwari bamwishe ngira ngo abonye yuko bari kugerageza no kurwana n'umutima no kurwana n'ibimenyetso ngo ngaho ngo ntabwo bari bumujyane mu rugo ngo bamusezereho kugira ngo ibimenyetso bitagaragara ntabwo byinshi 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 n'iterabwoba rijya ku muryango we ariko twe nta kuri dukeneye nta n'amaperereza dukeneye icyaburaga ni umunsi gusa ariko we nawe ubwe ngira ngo uzi ko yajyaga bitangaza ko nawe ariko umugenzi bazamwica ngira ngo wumvishe n'uwo bari bari kumwe bwa nyuma ko yayimubwiye ati ibintu byose byanjye barabifunze kugira ngo ubuzima bwanjye buhagarare ariko ntiyigeze mu magambo yavuze ntabwo yigeze amubwira ati incitse intege kubera ko ibyo byose babikoze ntabwo yigeze amubwira ati incitse intege yarapfuye intwari yitabye imana arasinziriye kugira ngo intwari ntipfa irasinzira ariko ukuri ntikuzananirwa gukomeza kujya habona ubuse bazahagarika intwari bahagarike n'ibiri kubera mu mabanki amafaranga yabuze abantu babuze amafaranga yabo byatangiye no kujya ku karubanda bazahagarika bazica intwari se ibiciro bisubira inyuma hari udafite imiryango se hariya yemubwira uko ibiciro bihagaze bazahagarika intwari se bakura igihunga kiri mu bamotari aho ugura moto ukayigurira leta aho kugira ngo uyigure ku giti cyawe nk'ibyo nyine bamwishe ari byo ari gukorera ubuvugizi basubiza abantu babo mu masambu bazica intwari se bongere bareke abantu nabonye bari kwamamaza ku gihe ngo abanyarwanda agiye kurya imigano bagira barye n'ibyatsi byo mu ishyamba ibyo byose bazabigarura bongere bavuge ngo bazabihisha yesu uhisha inzu ariko ntabwo byakubera kujya ngo uhishe umwotsi ntabwo byakunda kwica intwari si yo gisubizo kwica intwari gufunga abo bakarasira bayidamange bande si icyo gisubizo igisubizo ahubwo ni ukwemera kwicara hasi bagafatanya n'abandi gufata gushaka umuti w'igisubizo ni ukwemera ko bagomba kureka bagakura inkota bagasubiza inkota mu rwubati bakakwica abanyarwanda bakabaha uburenganzira bwabo nk'ibindi bihugu tubayemo cyangwa sida atari ibyo bihugu tubayemo byazaburaye nawe hose babahaye se uburenganzira bwuze nk'ubw'abagande babahaye uburenganzira se nk'ubw'abarundi babahaye uburenganzira se nk'ubw'abatanzaniya babahaye uburenganzira se nk'ubw'abakongomani ntabwo babifungirana ngo abantu ngo ugende ngo bashyire mu gikombe ubafungiranemo bamere nk'abantu bafungiranye mu birahure bajya babona abandi bidagadura bo bafungiranye mu birahure ntabwo byakunda ko urebye ibihugu byose bikikije u Rwanda uko abaturage baho babayeho uko abategetsi babo babitaho ntabwo bizakundira iriya leta yo mu Rwanda ko izafungirana abantu mpaka ntibizakunda ikindi kandi urebye uko sisiteme yubakiye ku muntu umwe cyangwa se ku rugo rumwe cyangwa se kuri famiri imwe cyangwa se ku bantu bake kandi nabo badashaka kugendera ku mategeko uko agenda badashaka gukurikiza uko abahanga badizayininze imibereho muri segiteri zose z'ubuzima badashaka kubikurikiza nta yandi mahitamo ntaho u Rwanda ruzagarukira usibye kugenda mpaka no mu manga ahubwo umuntu akaba yakwibaza ababirirwaga bavuga bakoronga ngo cyumunango ngo ntwara zapfa bashyiraho akamenyetso ku bishe cyangwa ku bafunzwe bo bumva bafite basigaje iminsi ingahe Kagame azabaho nta n'umwe akoramo azabaho se nta n'umwe arebye ikijisho azabaho se nta n'umwe abaza impamvu ibibazo byavutse ntabwo byashoboka azabaho se aragiye ntwari ariko nabo bazakurikiraho nta rugero se bampora icyo abaha ntarugero abahaye se nubwo batanamufunga bampura iki ariko ibyo byose bamujirinze mu byondo imbere y'abanyarwanda bose bareba bamuzunguje mu byondo gusa aha twe kugwa mu mutego kuko biba bintu bari babipanze byo kwica ntwari hanyuma bagahita bazana igitaraganya bampura iki kuko bazi ko ari umuntu ukunze kuvugwaho cyane n'ubugoryi bwe nyine yagiye akoresha kugira ngo abantu bamumenye bahita bamuzana bamujyana mu rukiko abantu bari muri yewe bamurike se arafunze cyangwa ntafunzwe kugira ngo FPR ari amanyanga irayagira yo kuyobya uburari bagakora ikintu bagakora abantu mu nda cyangwa se bagakora bya bifuti byabo barangiza bagakora ikindi bagahurutura ikibuye kiremereye abanyarwanda bakiruka inyuma y'imirindi ya cya kibuye bakayoberwa n'umurongo wawe bariho ariko rero tumaze kubimenya ntabwo byakunda niyo mpamvu ubona izo za CNN abo badepite abasenateri bo muri Amerika
imiryango mpuzamahanga ibihugu biri gusaba ko hagomba kubaho iperereza ry'icyishe intwari. Ntabwo rero kiriya kibuye bahiritse ngo bamuri ibyo twarabyibagiwe, nta n'uki kunda kuvuga ngo bamuri iki ibyo kuturangaza. No noneho bazanye ikindi kintu ngo abanyarwanda ngo bari kwitegwa ngo kurya imigano, ngo bari kuzana utuntu tw'udukuru tumeze nk'utw'abana two gukirigita abantu, umwana ukamukirigita agaseka kugira ngo turangaye. Ntawe urangaye, tuzi neza ko ibyo bari gukora byose ari ukujisha, ariko ntabwo tuzakomeza kurangana. Ntagiye kure rero intwari yabaye intwari, ibyo yasabwaga gukora yabikoze, Nyagasani azamuhembe rwose kuko yahatubereye intwari. Ibikangisho byabo, ibiterabwoba byabo byarabaye, ariko mpaka aragenda agera ku iherezo rye agihamya akimanitse akaboko ke ko ari intwari koko. Nijya gushimirwa n'umubyeyi wamubyaye rwose ashimirwe. Tuzahora tumwibuka mu zindi ntwari nk'uko n'izina rye ribivuga. Murakoze. Murakoze cyane. Wagarutse ku kintu kijyanye n'ubukungu. Birimo biragaragara ko ifaranga y'u Rwanda harimo ikibazo gikomeye cyane, ariko niba bigezeho ko n'abantu babikije amafaranga yabo kujya kuyabikuza ari ingume, ari ikibazo gikomeye cyane. Abantu bajya kubikuza bakakira abajya kubitsa, ariko ababikuza ntibagire ayo babona kandi ari ayabo babitsemo. Ubu biteye kwibaza cyane, amafaranga y'igihugu yagiye hehe? N'izi ntambara za hato na hato barimo nayo, ariko birumvikana no gufungirana igihugu bigaragara ko ekonomi igomba kuhagwa, nabyo birumvikana. Bwana Butoyi, ko nta mezi angahe bamaze mu ntambara? Gusa amezi 8-9 ukabona batangiye muri Central Bank batangiye guhungabana ku kibazo cy'amafaranga y'abantu bibikiye. Ibi bintu bishatse kuvuga iki? Ko mu minsi iri imbere bashobora no kuzatangira gufatirwa zambaribo kubera uku gutera igihugu cya Congo, bishatse kuvuga iki ku bantu bagumya kwinangira cyangwa batabona ko izi ntambara za Kagame yongeye guteza muri Congo zizagira ingaruka ku Munyarwanda? Reka tusubire inyuma gatoya turebe impamvu y'ibi bibazo by'ubukungu bw'u Rwanda. U Rwanda twagize ubukungu bwinshi cyane, aho u Rwanda rufata Congo rugasahura rukajya naho rutunda ibyondo byo muri Congo, gusa ngo nuko wabona bimeze nk'amabuye bakabipakira bya bidege byajyaga bijyayo ngira ngo urabyibuka niba ruri mu Rwanda, bikagenda n'i Kanombe bigapakira amadepo yose bakuzuza. Ni ukuvuga ngo utekereze ukuntu Congo ingana, yarakontoroye n'u Rwanda n'amafaranga ari mu mabanki yose bakayakuramo bakayafita bakayajyana i Kigali. Tekereza kari agahugu gato katangana n'amasisi cyangwa se katangana ryibuze ni ntara sinago byakunda. Kari agahugu kangana kuriya twese turakabona, ugenda n'amaguru kakarangiza kagafata Congo mu ntoki zayo, byanarangira bavuze ngo banavuyeyo bagafata ibi bice bya Sud Kivu na Nord Kivu bikaba iby'u Rwanda, bikamera nk'aho bibaye nk'iby'u Rwanda. Uranyumvira ubwo butunzi? Noneho tuza kugira abayobozi bameze nk'abarya batabara kandi bahenze. Ayo mafaranga yagombaga kuba yakuwa ku Rwanda mu gihe cy'imyaka n'imyaniko, yoza kuba nk'ikindi gihugu gifite abantu ba planninga hakuri ibihugu by'Uburayi byajyaga bijya gukoloniza bigatwara amabuye y'agaciro, bigatwara n'ibintu by'agaciro mu bihugu bya Afurika. Tubwiraza ko ari nk'igihugu kimwe cyo mu Burayi cyakoze nka bya Rwanda rwakoze. Bagombaga gukurayo bije bazakoresha nk'imyaka 100, ariko amafaranga y'u Rwanda yashiriye iki? Yashiriye mu kwiyemera, yashiriye mu kuyaha abazungu ngo bavugire ngo ni ibirenga ngo babahe ibikombe. Amafaranga aragenda aracyendera, kandi u Rwanda ntirwigeze ruva mu ntambara. Uziko rwakomeje kujya rujya mu ntambara rukajya gusahura muri Congo. Uziko Kagame ziriya ndege ze buriya ntazikoresha wenyine, azikoresha na famiye ye, abana be bagiye kugenda, umugore we yagiye kugenda, abantu bagenda babaherekeje. Data niwe wajya kuvuga ngo habaho abantu bitwa baja, noneho ngo bivuye kubasha bijya kubashagirizwa, akajyana abo baja be nabo bashagirizwa, bakashaka uburayi bwose ngo amafaranga ngo yo kujya ngo guhiga bamutuye mu ngu ngo bande bose, amafaranga ngo yo gushimuta. Ugasanga umuntu umwe bari kwirukaho gusa ngo wavuze nabi Kagame, bamutanzeho nk'ibihumbi
nka 200 by'amadorari. Ibihumbi 200 by'amadorari ni amafaranga menshi cyane ashobora kugira icyo akora kugaho gato nk'u Rwanda, cyangwa se bakamutangaho miliyoni mupaka ngo kanaka ngo aceceke ngo cyangwa ngo batuvugire. Noneho ibyo birangiye, amafaranga ntibamenye aho yazimiriye. Hakurikiyeho kujya imyenda. U Rwanda rwafashe imyenda kugera ubwo bavuga ko amadeni ashobora kubahimba, niwe wajyaga bivuga bazi iby'ubukubizi by'ubukungu babiminuje ko u Rwanda rugeze hafi muri za 80% y'ubukungu y'amadeni. Bakagenda bakafata amadeni bakubaka ikintu nka convention center kitazagira icyo kimarira abantu, kitarimo abantu kugeza uyu munsi wa none, kidashobora kugira abantu bakijyamo ngo bakore mu manama cyangwa ibyumba birimo ngo by'abami n'ibiki. Abo bami bazaza ryari? Ninde uzarara muri ibyo byumba? Bakubaka ibintu by'ibizu nka biriya biri kuzamuka i Kigali, ugasanga ikizu cy'amataje nka 20 kirokipe kuri nive 3 gusa, kikaba kiraho. Noneho bagafata abantu bazi ubwenge nka ba Rwigara bakabica, abandi nka ba Rujugiro bashobora kuba bagira icyo bakora mu gihugu, ubukungu bwabo bukajya gukiza abanyamahanga. Uvuga ngo abanyarwanda bagombaga kuzamura ekonomi, buriya nta munyamahanga uzamura ekonomi y'igihugu cy'abandi. Ntibibaho, ntibibaho na gatoya. Abene igihugu nibo igihugu gishobora kumanajinga neza kikaboroheza bakazamura igihugu. Kubura umuntu nka Rwigara ukabura umuntu ujugira ufite abakozi ibihumbi n'ibihumbagiza, ufite ushobora kuba yafinansa amabanki, nitwongeye kujya tujya kuguza ibyo bifaranga byose bajya kuguza by'inyungu nyinshi, abo bose ukabica abandi ukabatorongeza. Abo bakaje guhakwa abacuruzi bariho kera barubangura bakicwa n'umutima kubera agahinda k'imisoro y'intica ntikiza, warangiza ugasoresha abanyagihugu ukabakama, ukabasoresha kugeza n'ubwo igi ry'inkoko rijya mu isoko ribanje gusora, kandi ritanacuruzwa mu isoko ryasohoka nabwo rigasora. Njyewe icyo kintu nakize. Aho abaturage babazaga bati ni gute nsora ngiye kugurisha inkoko yanjye, nayigarura nkitwa ko nyicuruje, nanone nkongera nkayisorera nk'umuntu uyiguze. Ni ukuvuga ngo umuturage nta bwinyagambo, nta kantu na gato k'ubuhumekero bamusigiye. Aranizwe, muturage aranizwe ku musoro kuva ku ino kugera ku musatsi. Yewe no guhumeka arabisoreshwa, guhumeka ugahumeka gusuka bisoreshwa. Ngo ngaho ngo habonetse ngo amafaranga ukigega iki n'iki ngo mutange amafaranga, ngo habonetse ngo Kagame ngo indege ye ngo yagize ikibazo ngo mutange amafaranga, ngo hari umuntu watuvuze nabi ko ngo dushobora kuba twarakoze ubwicanyi muri Kongo ngo nyaboneka ngo mutange amafaranga. Urabona ibintu barimo ibirego bya Rusesabagina, urabona bariya baroya bakodesha, abaroya batanu bakodeshwa niyo ari batanu sinibuka neza, ibifaranga babaca nimutange amafaranga. Kandi ntabwo bakagombye kuba bari mu rubanza rumwe na Rusesabagina, ahubwo bakagombye kuba bicanye na Rusesabagina baganira uburyo bw'ubukungu bw'igihugu ukuntu bwatera imbere. Ariko noneho bari mu rukiko na Rusesabagina, umunyarwanda ku munyarwanda cyangwa umunyarwanda kuri Leta y'u Rwanda, bari mu rukiko na Gasana Eugene imyaka ibaye niba ari itatu niba ari ine sinibuka, umunyarwanda ku munyarwanda, umunyarwanda kuri Leta y'u Rwanda, bari mu ruki, bari muri lobbying basaba ukuntu haba indege yo kujya kuzana Sankara. Umunyarwanda mujye kumuhiga, mutange mukore lobbying, mutange ibifaranga byinshi, mukodeshe n'indege ya special, tumuzane hano umuntu nka Sankara, dutange amafaranga menshi, tugure abantu muri Katari, tugure ibiki, dushaka n'indege, tuzane Rusesabagina hano, cyangwa se tujye kwica, tujye kurasa Kayumba muri South Africa. Donko amafaranga yakagombye guteza imbere igihugu aramenwa hanze kugira ngo bahige abanyarwanda, bamwe babice abandi babagarure mu gihugu, oriyo kugira ngo abanyarwanda bicarane bo ubwabo bafatane mu nda bubaka igihugu cyabo. Noneho ubu hagezeho ko ngo ubitsa amafaranga ye nk'uko wabivuze ntabwo bongera kuyamusubiza, nta n'uzongera kuyajyanayo. Deja Banka Populaire yo bisa naho yahombye, yaragurishijwe n'ibyo mu minsi yashize, nabonye banashyizeho umuntuza mushya, umudirekita mushya w'umukobwa, ntiyari mutesi gutya ibintu nk'ibyo. Ibyo ariko nta kintu bihindura, iri empty. Kuzana umuntuza mushya cyangwa kuyigurisha ntabwo bitukuraho ko amafaranga ari guspendingwa hatagombye guspendingwa.
bimariye iki abanyarwanda kuba babona ibyo bizu biri hariya bitarimo abantu gusa ngo dufite amazu maremare ariko bakakubwira ngo wowe ngo ngaho ujya kurya urubingo ngo nako ngo ujya kurya ngo ujya kurya imigano ngo abanyarwanda ngo babonye ukuntu ngo watangiye kugira ngo wajye barya barya imigano bakubuje guhinga ibijumba byawe bagutemeye urutoki bakubuje gutera amasaka bakubuje n'ibindi byose ubukungu bw'u Rwanda rero nk'uko wari ubivuze ntabwo ibindi biracyaza biracyaza kuko izi ntambara bari kurwanira bavuze ko tuzakuzigeraho ntabwo tubyinjiramo cyane tubaza kugira igihe cyabyo ariko u Rwanda uburyo ruspending rutagira uruganda rukora n'igikwasi rutunzwe n'imfashanyo kandi nazo zishobora guhagarara mu gihe cya vuba ntago mbona ni iki se bazakora ni ikawa se ni icyayi se amabuye bibaga se baracyayafite aho wafashe se ndahari azantuza muri Kongo agace gato wafashe kazafinansa urugamba bariho kanage no kuzamura ubukungu bw'u Rwanda kabizahure amadeni barimo se amadeni bari kwishyura nabyo byabananiye ahubwo igihugu cy'u Rwanda kigiye kugwatizwa iriya ntambara yo muri Kongo barimo nabwo bari kubavugiriza induru izafinansa iyo byose yishyura ayo madeni kore buri kimwe cyose isubiza abanyeshuri ba kaminuza ibasubize mu ishuri bongere bajye kwiga ntago mbona umuti wa FPR ntago mbona FPR ibyara umuti w'ikibazo abanyarwanda turi guhura nacyo ibyabo gusa ahubwo ngo ni ukwica ngo kanaka aravuze ngo nimumwice nta nubwo bashobora kuyasa avuze ibifite akamaro nguya ujya ubona ku mbuga nkoranyambaga ukuntu birirwa badutuka ujya ubona ntabwo mbyumva kera twagiraga abantu mu banyarwanda kuva na kera u Rwanda rwaremwa habagaho abantu bakavuga turi n'intwari nk'uko twa nyine twavuze kuri intwari ariko umuntu akaba perezida akabura intwari n'imwe mu baminisitiri akabura intwari y'umudepite akabura intwari y'umuprefe akabura intwari y'umumeya akabura intwari y'umusirikare mu bajenerali dufite akabura intwari y'umukoroneri aho ugasanga intwari n'umuturage wigendera usanzwe nka ntwari nka cyumba nka idamange umuntu w'umubyeyi ugasanga niba ubaye intwari yo kuvuga ati nyamara ibi bintu ntago ari byo ntago rero mbona u Rwanda rwongeye rwasubiye ku murongo mu gihe cyose FPR izaba yigenga mu gihe cyose FPR izaba nta muntu ubavuguruza cyangwa ngo abagire inama ahubwo bakora ibibaje mu mutwe bo n'imiryango yabo bo n'inshuti zabo ibindi biracyaza nta cyiza mbona ubona numva gusa abantu uzongera kurya inyama inyama ngo zigeze ku biro bine ikinako ikiro kigeze ku bihumbi bine ibiro 25 by'umuceri ngo bigeze ku bihumbi 40 hafi 50 byikubye gatatu ikiro cy'inyama cyari igihumbi barimo aritwaza korona ariko yageze ahantu hose korona yageze mu Bugande ndetse bo banagira ebola korona yageze ahantu hose mu bihugu duturanye noneho ikibabaje ni uko abaturage b'u Rwanda barafunze barafungiranye n'ibyo bicuruzwa byavaga mu mahanga bije kubafasha nk'ibyava muri Congo cyangwa za Uganda na hose cyangwa mu Burundi ntabwo bizongera kuza cyangwa gupfa kuza urumva rero turacyafite ibibazo FPR kiri hariya rwose ndakurahiye FPR kicaye kuri ya ntebe nta gahenge nta kazuba kazaturasira kereka habayeho ko nyagasana dutabara cyangwa se abanyarwanda tugahagurukira rimwe kuko guhaguruka uri umwe hano ntwari akagenda ije cyuma akaba yaraheze hariya na bariya bose byaba nk'uko duhaguruka twese tukavugira rimwe ngo tuti enough is enough reka dupfire rimwe nk'abafureri aho gupfa urusorongo nk'ibicucu wa mugani abantu uzajya ni Martin King wabivuze ni Luther King wabivuze ati reka dufatane urunana dupfire rimwe nk'abafurende cyangwa nk'abavandimwe uririye yo gupfa umwe nk'abantu b'ibigoryi numva ariko kinyarwanda yakoresheje kubivuga mu cyongereza rimwe na rimwe ntabwo bijyana sanse yacyo nk'uko tuvuga mu kinyarwanda nuko rero mbibona njyewe hatabaye ko duhagurukira rimwe umuntu umwe ntabe nyamwigendaho ntidukomeze gutatanya ingufu abari mu gihugu nabo ntibakomeze kwemera ko ikibi ntitwemere ko ari ikibi
kabone cyo cyagiturutse iwawe mu rugo tuzakira naho ni dukomeza ko gutyo ngo ntibindeba ntibindeba nyine ubwo twitega ko n'ababyeyi bazarya abana babo cyangwa bakabagurisha kumwe njya numva ngo hari uburyo abantu bagurisha inyama zabo zo mu nda njya numva no mu Rwanda bishobora kuba biharahari mu bantu bamwe na bamwe baba bishwe gutyo ngo uburyo nk'ubwaba ntwari hari amakuru ajya avuga ko rimwe na rimwe hari igihe bakuramo n'inyama bakazigurisha ya numva nagusubiza mu murakoze tukira aho ngaho hari ikintu wakomojeho aho ntushobora kwibaza ngo aho ntiyaba hageze ko abantu batangira aho baherereye hose mu mashyaka aho baherereye hose mu masosi muri za sosiyete sivile n'abari imbere mu gihugu bose ntabwo waba hageze ko dutangira gutekereza mu bundi buryo bwo kutaba abanyamwigendaho tukumva ko ahantu aho ariho hose umuntu yakorera igihe icyo ari cyo cyose nta kwirimita uvuge ngo ngende umuporoso ntabwo nasengera mu bakaturika njyewe ndi umusilamu ntabwo nasengera n'urugero nari ntanze hari byinshi cyane ariko turi mu rugamba rumwe rwo kugamburuza uriya butegetsi bwatsikamiye abanyarwanda navuga nti namwe nko mu mboni ya politike ubu ntatageze ko abantu batangira kureba mu muryango ufunguye uzanamo ibitekerezo byose kugira ngo byibuze tugire umujyi umwe tuyoboreramo izo mbaraga zose zitatanye kugira ngo turebe ko hari icyakorwa urakoze cyane ikibazo cyiza cyane kandi nta n'amahitamo dufite nta mahitamo dufite n'amakeya ariko ni byiza kuko hari n'ibindi Kagame dukorera hari ibintu Kagame agenda dufashamo cyangwa se FPR dufashamo mu kuduhumura amaso kuko ubu kera habayeho ibintu mu bantu bari muri opozisiyo umwe ni umukiga ngo abandi ngo bamwe n'abakiga abandi n'abanyenduga ibyo bintu ngira ngo uziko byacitse byaragiye sinzi ariko byajya ngo ni iki sinamenya ukuntu byazimiye ubu bantu barahuye bakaganira ntabyo kuvuga ngo rwarwikiye ko ngo ni umukiga ngo ni umunyenduga ngo ibyo bintu byaragiye icyo ni kimwe ikindi gikurikiyeho Kagame yadufashije ni ukuba Kagame nta bwoko imbere nta bwoko uri umuhutu ari umututsi arakwica iyo ngiyo ryo kuvuga ngo ni mu murengezi w'abatutsi icyo cyavuyeho nibyo cyavuyeho ahubwo niwe wicisha abatutsi nk'ibyo ari kubakorera muri Congo abandi bafashe bugwate mu Rwanda abandi barabarimarima bari mu butegetsi bwe icyo yagikuyeho hari ibintu bamwe mu bahutu bajyaga bibeshya ko ngo Kagame ngo yenda ngo ni umututsi buriya ashobora guha favela abatutsi hari uburyo bumwe denda mbikararifayinge neza hari uburyo bumwe ashobora guha favela abatutsi ariko mu buryo buri rusange Kagame nta favela aha abatutsi yo kuva wenda ngo arabagerereye yadukiriye n'abari hanze niwe uri kubicisha abo bari muri Congo yitwaje izina abatutsi cyangwa nawe ko ari umututsi ariko arabagerereye use wava ko ibyo ari gufasha abatutsi bo muri Congo ni iki ni iki imbere y'amahanga uwavuga se icyo ari gufasha abatutsi bandi muri rusange ni iki kwitwa igicibwa nk'umunyarwanda uhagarariwe na Kagame amahanga yose akaba arimo avuma abanyarwanda ku gahera abandi bakaba barimo bamera amagabo mu bihugu bidukikije baba bati nyabuneka baradusekera bica gusanga se akavuga ati ariko ababo bemerewe kuyoborwa n'umuntu umeze gutya iyo wabona abakongoma nabo bakavuga abarundi bakavuga abagandi bakavuga abatanzaniya bo n'abanyamahoro ntiwamenya n'ibyabo n'abavandimwe baricarana abanyarwanda bayoboye ubwoko bwacu ni ubuhe byarabatangaje rwose ikintu turemyemo tukajya muri ibyo rero ngo abatutsi ngo abahutu Kagame ibyo ntiyabireba icyo ngicyo yakidukoreye waba uri umututsi waturutse mu Bugande waba uri waturutse Burundi waba uri waturutse Congo waba uri n'uri mu gihugu mo imbere agafunike kaba kakureba azirongazi udapfukamye imbere ye umubwire ko ari ikirenga ko ari impanga ya Yesu agafunura akarya umuhutu ni uko ubu ikindi dusigaje ni ikihe niyo yica abahutu akica abatutsi ubwo se undi muhuza dukeneye ni uwuhe ntawe ariko ikintu giteye kwibaza ukiri aho hantu ikintu giteye kwibaza
bari abantu birwa bakora ubwicanyi kora abantu bamwe bajya batekereza igihe kizagera hari gihe Kagame na FPR bazaba batagihari hari gihe kizagera bakaruza ingabo ya butegetsi bajya batekereza ikintu kizakurikiraho ko cyane cyane ibi byose biri on record nabicanye ni bamwe abarenganya abantu ni bamwe no myaka yose ishize njya nibaza niba bajya bagira umutima namwe wabwira nyuma y'ubutegetsi bwa Kagame uko bizagenda no uko byagenda kose niyo batana bakurikirana cyangwa bakarinda basaza uzakurikirana maraso ni mabi niyo batagukurikirana mu butabera ukagomeza ugahambira ukagira gute ariko akenshi upfa winera upfura umusazi nta muntu ushobora gukuramo undi roho ngo ayimukure matara yamushyizemo twarabibonye twabonye ku ntera mwe zagiye zinera ahantu henshi byo nyine ubwoba burakurya cyangwa umutima ukakurya ukagiraho ubwawe umutima ukaguhagarara amaraso ni mabi iyo atekereza ngo Kagame ngo azaba proteja ngo azihe izindi manda ngo imyaka 20 n'ingahe ku butegetsi ngo iyo de itegeko nshinga ngo azaba proteja uko byagenda kose ntushobora kuryama ngo usinzire ufite amaraso mu biganza uko byagenda kose impera yawe ibari mbi wajya mu rukiko wakwicara iwawe mu rugo wagira gute reka ngo akantu gatoya bana mu Burundi baricaye baravuga to kugira ngo tujye mu bintu byo kupezanya cyane reka dushyire imbere politiki yo kubana abahutu n'abatutsi ngira ngo uziko ndayishimiye yigeze kuvuga atari ko ibyo by'abahutu n'abatutsi basa nabo babigize umugani babigize umugani ni ibya kera niwe yigeze kubabwira ati ntibakagire umuntu wabeshya ati se iyo ry'umututsi uramututsi ndakunywe uru muhutu ndakunywe ayo mafite icuma cy'urwago arimo aranywa bati ibyo bizi byamarije iki niyo mpamvu ko ntacyo byakumarira noneho ejo bundi nibwo ha Kagame yabashutse barongera barivumbagatanya bahita bibuka ibyo wiwe yakoze wiwe yahise arwara umutima arapfa batangiye kubatereka tumushyireho mandadari wigeze umenya ikimukubise niyo baguha munisiti uko byagenda kose warisha abantu ufite amaraso mu biganza ntabwo ushobora gusaza neza uzasaza winera uyasaza winyarira mutima uzaguhagararana ntuzarya ibiryo ngo wumve ko harimo umunyu uko byagenda kose nta cyakoza ayo maraso keretse wigoroye nabo wahemukiye ibyo kubanga amategeko ngo arakurengeye ngo uhawe munisiti utagiye imbere yabo wahemukiye ngo wigorore nabo genda ubone naho wahera ujya ku Mana nta mahoro ushobora kugira uzapfa nabi ibyo kuvuga ngo barabikora nibyo barica abantu ariko urebye seka ngo nk'urugero rutoya nta bantu uzi mu Rwanda bagiye bica abantu yenda ku iby'intambwe byo twarabira nkitwa bikiza kadomo byo aho nuwaba yarasigaye yarisha abantu yarihishahisha ngira ngo twabonye ku byabaye ku bandi ntose mu Rwanda muri pe nta bantu zibagiye bakingira ikibaba rimwe na rimwe kubera nyine NFPR yafashe ubutegetsi ariko bagapfa urupfurubi mana n'ubu ngubu bamwe bakaba badashobora kujya mu bantu batingenda kanaka akaba yumva yakubaho yibiri mu mwobo kabone ngo Kagame yamurekura yagenda akigira ahantu mu mwobo akumva ari bwa batekanye kubera kurimbura abantu dufata urugero rutoya rw'ibyabaye mu Rwanda ntuzi ibyo tuvuga interahamwe kugira ngo intihuta nyizo ntabwo zacaga hirya kiringa imashini zacaga aho zica zose barabivuze ati twacaga ahantu hose turimbura Kagame niko yadutegetse nonese bavuga ngo baturanyagamo abahutu gusa igihumeka nonese abatutsi babaga badahumeka wagarokotse se we ntabwo yabaga ahumeka bati mwice igihumeka ntuvuze kiragize cyane uriya Dani Munyuza afite umuvandimwe we nkeka ari mukuru we uba hano muri Canada yigeze ku kazino agiye guhura n'abantu atinya kuvuga izina rye ubundi uriya Dani Munyuza ntabwo ari amazina ntabwo ari aye
amazina na ngenda we uba hano Manitoba cyangwa Winnipeg ndakeka yigeze kuzina rwose mu bantu barimo bibwirana mu bantu bakuranye za na Kivari n'iki byo mu Uganda atinya kuvuga izina rye kuko abantu bari benshi cyane baraho bari gukangarana urumva ko nabo ubwabo batera ipfunwe ntacyo afite cyo kuvuga ntacyo afite cyo kuvuga aravuga iki se aravuga iki nta kintu na gito afite cyo kuvuga kuko aba batipe nabo nubwo twabonye interahamwe zitsindwa zikagenda ariko nabo bagenda bava muri mwe rimwe ribatekereza nko kuba kabarebe kubera abantu yarimbuye yatinywa akavuga ijambo nk'iryo akamena ibanga nk'iryo Gana butoi ndabona tugize akabazo ka tekinike reka njye muri studio gake yabugiye gufata nk'amazi cyangwa kofi nkemure aka kabazo ka tekinike ndimo kubona mbere yuko tugira ikibazo naho mukanya Murakoze cyane Bwana Kasim Butoyi ngira ngo tunyarukire mu burasirazuba bwa Congo aho intambara irimo guca ibi irimo kubica igaca ibintu intambara zirakomeje haba uno munsi iminsi itatu ishize zikaba zirimo kubera za Kicanga aho twagumije kubona ingabo z'u Rwanda zambuka umupaka za Kibumba hariya Rugari izindi zinyuze kuri kote ya za Kinigi hariya barimo barongeramo ingabo nyinshi cyane kugira ngo babe ko bafata Kicanga amakuru tukaba dufite mwaka kanya ni uko Kicanga hari imirwano ikomeye cyane bashobora no kubafata bigaragara ko mu by'ukuri Kagame nyuma yo kurasiriya ndege nawe babyumvishijeho tutazi bizakurikiraho arimo kurwana no kugira ngo afate Kicanga noneho arebe uburyo yakugariza amasisi yose arebe ko goma yayitera icyugaza ibi byose bikaba bifite ingaruka ziva kuri ya ndege yarashwe Bwana Butoyi ibintu byo kurasa indege wari ibintu bikomeye ku ibibazo by'u Rwanda buri munsi bizamo indege mwabitubwiraho iki nubwo tubona ko leta ya Congo isa naho itagaragaza ikitekereza ariko turimo tubona ko Kagame arimo gushyiramo imbaraga na RDF bongera abasirikare benshi cyane muri biriya bice bya Masisi ya urakoze cyane Kagame ni ibintu by'indege rwose rwarahize kunda kurasa indege cyane nyamara ndabona bitazaba ibindi urabona uko bigaragara tutagiye kure ngo tujye ntago bisaba ubucukumbuzi bwinshi cyane u Rwanda ntago rufite abasirikare bazokipa Congo mpaka ngo wayifate yose ariko Congo ishobora kugira abasirikare n'ubushobozi bw'intwaro zigezweho kandi nziza bushobora kuba bwabasubirana inyuma ndetse bukagenda bugasenya Kigali yose kanongere mbisubiremo nyabitumvikana ntabwo u Rwanda amahanga n'imiryango mpuzamahanga bizemerera u Rwanda ko rushobora gufata Congo icyo ni kimwe nta nubwo bashobora kurasa byibuze ngo barase Kisangani mu gihe Congo ishobora kurasa ikarasa Kigali turatuza utungahe tuwazamutse bakaturasa bakadushyira hasi kandi u Rwanda kugira ngo uzongere kwiyubaka nk'uko Mukuralinda yabivuze byabasaba imyaka n'imyandiko mu gihe bari kurasa abaturage n'ibyo bakasa no mu mashyamba Congo ifite aho kurwanya nk'uko nuzabivuze ariko bafite ubushobozi bwo kuba bazenguruka bakagenda bakarasa Kigali kandi ndakeka ko baramutse bakize hasi Kigali Kagame nubwo yakwiyahura Kagame ntiyakwemera ko hari Cyangugu nubwo yajya kubara mu Bugande sinzi ko yatembera muri Kigali none habona bayirashe icyo ni kimwe iyi ntambara rero uko imeze Kagame arimo ararwana ashaka kugira ngo arebe ko yakongera imbaraga bafate nk'ahantu hanini noneho basaba imishyikirano cyangwa se bavuga ati Goma bayinize bayishyizemo hagati nta muhanda ujyayo nta mazi nta mashanyarazi yaboneka muri ukuntu mwumvikana kuko Goma ubuzima bw'abantu benshi burimo burahasesekara ariko Congo nayo ntabwo iri yo gukora ibyo Congo yavuze ko izakora izatanga ikiguzi cyangwa cyose kandi ikiguzi iragifite ikiguzi yagifite ni ryo kuri kumwe ko batabasha gufata Kicanga ni ukubera ziriya ndege
ya ndege bayirashe ivuye mu musada niho yari mu izo ntambara mu mujinya wo kugira ngo yihimure rero kuri biya biri kuba kandi amakuru ari gutambuka hari abanyarwanda bafatiwe muri izo ntambara abanyarwanda benyewe benyewe bivugwa ko bashaka kuzabashyira ahagaragara mu minsi ya vuba ibyo ni ibintu bimaze kuba kimenya bose azongera saha kane ko atabazi namara se kuba ko arabe azongera savuga iki gisigaye rero ni uko Kongo izabate twatewe nayo imaze kwerekana ibimenyetso bigaragara ishobora kuzagira ikindi ikora ntabwo izakomeza kurebera gusa u Rwanda ruzana abasirikare bakica abaturage babo barangiza bakabafatira ku azongera saha bavuga ngo bari bari muri patrouille nk'uko abandi bajyagaje kubeshya ntabwo bizashoboka igere Kongo nayo amakuru yari yiriwe asa naho yerekana ko imirwano y'ikicanga imeze nabi cyane bongeyemo ingabo nyinshi cyane ku buryo fides ishobora kuba yasohotsemo ishobora kuba mu buryo strategike gukorera niyo hantu harimo n'abaturage bisaba kubanza kwevakiwa n'abaturage n'iki byose ariko bimwe bigaragara ko Kagame yongereye umusada kuri axe ya Masisi yese nibyo bari abasirikare bari barunze hano za Mukamira barunze za Gisenyi bategeje kwambuka barambutse kuko barabona ko ingufu ziri kuza ari nyinshi nabo bongeyemo nyinshi kugira ngo wenda bise n'ibiringaniye gusa ikibazo ni ukwibaza arahafata ahakoresha iki arahafata ahamara n'igihe kingana iki abana b'abanyarwanda bari kuhagwa ababyeyi babo baragira ngo iki nibwo se bari buze kumukunda ngo bamutore 99% hari umuze utari kubibona abo bana bari gukingura bakabatwara mu bicuku babajyana mu izo ntambara se agira ngo ababyeyi babo basigaye cyangwa abavandimwe babo basigaye nta rundi rwango ari gushyira hagati ye n'abo baturage uko byagenda kose ntabwo intambara Kagame azayitsinda na kikirika sinzi kiriko wenda ubivuze usinziriye amahanga ararebera ejo niyo bamara kwerekana ibyo bimenyetso by'abasirikare bongeye gufatwa bakamufatira ibihano ibyo byose utuye acukura aho hafi aho yagiye afata ntabwo tuzafinansira ntambara niba mara kugarura abasirikare bari muri za marina zayo hose na za Sudani ndakeka nta kintu azabakoresha kandi ntazabajyana muri Congo ikindi Congo irakisuganya uzi ko hari abasirikare bari gutozwa mu 100 ya yose nabo barimo bararangiza imyitozo kandi bazaza ari atari babandi basanzwe Kagame yagiye yinjiza amabi bazaza bafite ibikoresho byiza kandi bishya cyane ko banavuga ko Kagame ari bavuga ko ngo Congo yazanye abamerisoneri wase nibo heza kadrone kamwe Kigali cyangwa tubiri kugira ngo Kagame azakomeza avuga nk'ibyo yavugaga ibyo gusa icyo nakundiye Congo abaturage basanzwe barasakuza ariko leta yabo irategereza leta yabo ubona ko leta yabo iritonda ikagenda buke ikabanza ikababoha yarangiza ikabanika ku karubanda bambara ubusa nk'ubu urabona Kiseke deje ubundi yari yaranyonyombye gatoya ajya hariya muri Senegal muri ya nama y'abakuru b'ibihugu Kagame atinya kujyayo bamwe baravuga ko ari ukubera ikibazo cy'amafaranga kuko u Rwanda nta mafaranga rufite ruriho azandege za Kagame n'abantu bajyayo bamwe bagenda bamuherekeje n'abajya kumucungira umutekano ko nta mafaranga bafite yo gukora ibyo bintu kuko uduhari duke harimo baducungira kuri ya ntambara ukiri aho hantu ubona Kagame yatunguka ahantu hari Felix nibyo yakoze Claire Kamanzi i Davos sibyo urakurikira ngira ngo urabizi neza ko Kagame yifatiye ibihugu byo muri West Africa bazi ko ngo ari umuntu w'igitangaza ariko muri iyi minsi bari kumusiga ibyondo umubiri wose ntabwo yatinyuka kujyayo kwa bahuriye abantu benshi bamwe bajyaga bavuga Kagame ni igihangange Kagame ngo ni igitangaza ngo niyo mu Pan Africa hahise aza mujyana ngiye kugura abantu muri mu Bwongereza biriya byamusize ibyondo iyi ntambara ya Congo imwambitse ubusa bya bindege agabeshya ngo ni umupanafurikaniste ibiki byose byiriya byose asigaye yambaye ubusa ntabwo yatinyuka kujyayo Kagame burya akunda hayite bakunda ibyubahiro ntabyo rero ntabyo bamuha aratinya kubazwa ibibazo bitandukanye niyo mpamvu yoherejeho sinyende se warasinya ibiki arasinya sibyo bari buze kubahiriza ibi Kagame icyo akeneye ni ahantu hari kashi ishobora kuba yamufasha kwikura mu bibazo afite izo nama ngo z'ubuhinzi n'ubundi buhinzi sinzi niba yemera kubuhinzi aricyo bwamarira igihugu ibyo ntacyo bishobora kuba bifuza izi ntambara rero zo muri Congo yafata kicanga cyangwa se yasubira inyuma yagira gute
arabibona ko kuzatera intambwe ndende bizamushya. Kongo yarabanje muzirika mu diplomasi, communauté internationale nayo iramufite, ubu igisigaye ni uko agomba kuba ubufasha bwa Kongo, amahanga agafasha Kongo sinzi namara gisigaye namara kubyumvisha Sadeke, Sadeke kazamuka, ndakeka bizabyara ibindi. Ndakeka bizabyara ibindi. Ni ikibazo gikomeye cyo kugenda ukiri aho hantu. Urabizi ko mu by'ukuri ekonomi y'u Rwanda ishingiye ku busazi bwa Kongo bakoraga. Urabona ko Kagame yagiye muri za Katari akajya gufatayo ibifaranga byinshi cyane, ababwira ko azaba habonera amabuye y'agaciro ku giciro cyiza. Ni ukuba Rwanda iba ku ruganda rwa zahabu, iba ku ruganda rwa koruta. None kukabona ko Felix yasesha amasezerano yose, wabonye ko ejo bundi yari ari rwose Abu Dhabi, yagiye kwibonanira n'abariya bashoramari. Bigaragara ko mu by'ukuri ubona ko umuntu bita Felix arimo aramitiriza yaba diplomasi meme, ukabona ko na trade arimo kugirana, arimo kujya gushaka abapartenaire bari fiable. Of course kuko we kisekedi ni umuhanga, ni umunyabwenge kandi yarize, nashyira kandi yarize mu izo za universite zikomeye, kuko nawe se yari akomeye ari wa muntu upfuye kuza gutyo muri politiki. Yabanye na se igihe kinini cyane, uziko se ise niwe muntu arwanye na Mobutu igihe kirekire cyane, yarabibonaga. Ntabwo politiki ari ikintu yize uwo munsi, iyo yose afite n'inshuti se yamusigiye cyangwa azinshuti se cyangwa uko se yabigenzaga. Icyo yakoze ni ikintu yakoze ni simple, ugenda akaza akakubwira ati ariko wowe mutuye mungu, ibyo Kagame yaguhaga wabikuri iwanjye, waje ukabifata, nikwiye mpamvu uri kumunteza kugira ngo anyicire abantu. Akantu kari simple, ibintu yaguhaga ngibi ndabifite, ikintu ushaka ni ikihe? Ubuse warenzaho iki? Mwenye wariyiziye agufasha akaboko ati ngwino ngwino dukorane, wijya guca mu bakomisiyoneri. Ni ikintu kiri simple, kandi ntago mpamya ko ibihugu bizakomeza kujya bicuza amabuye yo mu maraso y'abanyagihugu ba Kongo. Igihe kirageze niba Kongo yemera gukorana nabo, nta mpamvu yo kujya guca kuri Kagame. Kagame yajya agaca agifite y'amabuye yari yasahuye kera ku gahato n'abarebo byo bamuzaniraga, hariho Kabila w'umunyabwoba bote mutanyicaho nk'uko mwise data. Ariko Kisekedi ntabwo ariyo mudu yajemo. Ikigaragara ni uko Kisekedi ari redi, ndabita ni nko kumuca amaboko. Kagame nawe urabona nta mahitamo afite. Amadeni bariya batanga amadeni yuze, kuko we amadeni menshi agenda agafata amadeni y'abantu b'ibisambo, ntagafata amadeni nk'aya ngaya za World Bank. Ibyo bisambo rero iyo ubuze icyo biha birakwitana. Ni n'ikibazo gikomeye cyane, kuko ariya madeni afata ari intere ziba ziri mu rwego rwo hejuru, kandi aya madeni yagiye ayafata yitwaje ngo ni madeni ngo y'igihe kirekire. Ariko iyi myaka irashize, igihe cyo kwishyura cyarageze, niyo mpamvu ubona bataye umutwe. Yes, bariya biriya bisambo iyo bigeze ukazana by'inkarembye barakwica bo ubwabo. Ntabwo ari kimwe n'uko wafata ideni rya World Bank, urabona IMF uriya mudamu uyiyobora ejo yari mu Rwanda, niba atagiye uyu munsi kujya kureba ibyo bakoze cyangwa ibyo bateganya kugira ngo baringanize, ntabwo bo baza ngo bagushushubikanye. Ariko biriya bisambo bindi bitanga amadeni, bitanga ku giciro cyo hejuru, kandi n'abantu bameze nk'aba mafia utindiganyije ntabyo kubangura umukuru w'igihugu barakwica. Bizagenda gute na Katari kuyafasha y'amafaranga menshi? Icyo ni cyo kibazo afite. Niyo mpamvu ari kuvuga ngo kama mbaya n'ubundi nta mahitamo afite. Akeneye ko Kongo iva ku izina, kandi Kongo niri radio kuva ku izina. Ibi rero bishobora kuba amaherezo ye. Gusa ariko njyewe wa mugani ukiri aho ngaho Kongo uburyo imwe gutwaramo intambara, wa mugani niyo bamutinza mu izi ntambara, Kagame azamara imyaka ingahe arwana zino ntambara? Tuvuge niba bakamukipinga hariya muri Kongo gusa bakamureka, Kongo ishobora kurwana imyaka n'ibindi. We yiringira ko hari ahantu ashobora kuba yafata agacukura utubuye dukeya, ariko ntabwo twa finansi igihugu ngo twishyure ariya madeni. Uko afata hano ni nako agenda akenera efekitifu nini. Kongo irwanya defansifu gusa,
ikagumya gusiba mu hari abazunguruka mu bazunguruka Kongo ifite ubushobozi bwo kurwanya intambara igihe kirekire cyane imyaka ijana kuko ifite ubutunzi u Rwanda ko batangiye gutaka amafaranga muri Central Bank mu mezi umunani y'intambara bamaze umwaka imyaka ibiri bya bimeze gute ni bya bindi bya nzapfa nzakira nk'akanyoni karutse kuntuza ku nzira rimwe na rimwe Kagame ntagira abajyanama ngira ngo urabizi ubu ngubu umva ko yanahinduye n'ingabo yahinduye ruvusha yakuyeho ntuza Alex Kagame agishyiraho ruvusha ubwo nyine arimo aravuga ati mupango wanjye mwayipanze nabi we aravuga ati nda nafata nka Kivu y'Amajyaruguru hari ahantu wenda buriya yavize nk'amabuye akavuga ati nakurayo nk'amabuye makeya mu gihe bari mu mishyikirano amabuye akaba nayaha nka bamwe muri abo banyishyuza bakaba bacecetse ariko ntabwo mbona ko bizamworohera ntabwo bizamworohera kuko urugamba uko Kongo imeze ntabwo ari yayindi ya kera ntabwo ari yayindi igihimba ingapu ngo yiruke igende amahera nk'amahembe y'imbwa ntabwo Tshisekedi yicaye na bariya ba minisitiri be urabona ko mbona ko ayo byose barimo barwana no kwemeza Sadek kugira ngo ireko yabafasha muri iyi ntambara ko Sadek itaje bizabera ikibazo Kongo nk'uko narabivuze mu kiganiro cy'ibihumbi mirongo ingahe by'abasirikare nabyo birimo birarangiza hari n'abandi nabyo birimo birarangiza imyitozo nk'uko narabivuze mu kiganiro gishize Kagame yigeze yari yagerageje gucengera Sadek ariko burya Sadek ni South Africa kandi South Africa ifite amakampani muri Kongo ntabwo bizagora Tshisekedi rero kuba yabumvisha ko bashobora kuba bamufasha na Zimbabwe kubona ko Kagame yigeze kwegera Zimunangagwa mu minsi yashize ngo sinzi ibyo arimo amugiramo inama y'ikintu nk'ibyo n'aba barimu bagiye kwigisha ariko South Africa niyo amugifashe icyemezo numva bizagora Kagame kubyikuramo gusa South Africa nuko hari ibindi bibazo nkeka biri kuzitira ikibazo cya Zimbabwe hari ibibazo by'amashanyarazi biri guteza ikibazo n'umwiryane mu baturage ba South Africa ndetse no mu buyobozi mpamya ko ari byo bahugiyeho nibamara kubikemura Kagame ndakeka azahora n'ibibazo urakoze bwana Kasim Butoyi ndabona igihe twari twihaye rwose gisa n'ikigeze ku musozo ntangira ngo nk'umuyobozi wa MLCD ugirire ijambo ryihariye usigi ubutumwa bwihariye usigira abanyarwanda muri ibi bihe turimo twinjiramo ya murakoze cyane nta wundi butumwa nubwo kureba kugendana n'igihe nibareho igihe kigeze barebe n'ibyagiye biba mbere banatekereje ejo hazaza habo cyangwa h'abana babo kuko ngo twabonye muri jenoside aho abana b'abategetsi bagendaga n'amaguru bikabananira rimwe na rimwe imodoka zitabasha gutambuka ku bari basigaye inyuma cyangwa abana b'abakire cyangwa se abandi bari ku ngoma noneho nabo babifate n'isomo bavuga ati twebwe biramutse bihindutse cyangwa se tutakiriho abana bacu uyu mugayo cyangwa se bazasabaho amazi yo kunywa bizagenda gute ubwo rero inama nabagira kuva ku muturage wose kugera ku hejuru nibareba nibacungane n'igihe bareba aho igihe kigeze yaba ari abo begereye Kagame yaba ari abo batuma kujya kwica barebe igihe igihugu kiri kujyamo barahari bareba uko ibintu bimeze situasiyo barimo barayimetiriza nk'abantu bari kuri tere yaba ari abo baminisitiri yaba ari abo badepite bibaze bizagenda bita amaherezo yacu azaba yahe nitwamuka dufatiwe mu gakoco muri rwa gakoco ukuntu buriya bine bikocora ukuntu bikocora isagonda rimwe ukabona ibintu birihindukije nshobora kugira gutya bariya bari ku butegetsi bakeya cyangwa se abandi bo ku ruhande basanga ibintu birahindutse twagiye tubona ibihugu byinshi bya Afurika abasirikare bitora ari nk'abangahe cyangwa se ari nk'ikipe bakaba bati dukuyeho ubutegetsi buriho amwajya baba mu Rwanda ntabwo byakunda ariko buriya hari igihe byakunda nta kidashoboka keka ku Mana yonyine noneho abo bayobozi bibaze bibaye nk'uko muri za mari byagenze za Burkina Faso cya mu gitondo twumva itangazo rica kuri radiyo ko ibintu bihindutse tuzajya mu buhe mwobo abana bacu tuzabaha uwuhe mugabane cyangwa tuzabaha uwuhe munani
nako konyine numva nasigira abanyarwanda bari imbere mu gihugu cyane cyane abegereye iriya ngoma bibaze ibintu bihindutse mu buryo butunguranye bakwisha muwe mwobo cyangwa abana babo n'imiryango yabo byamera biti se hari isomo ibyabaye imbere cyangwa n'ahandi hirya no hino byabasigiye niba nta ryo se batangiye bakaryigaho hakiri kare twize kwivugaho nanone ku bari hanze gihe ni iki nta gihe cyo guta ko tutakigira abahutu n'abatutsi ko tutakigira abakiga n'abanyenduga ari na ngombwa ko tugira umurideri umwe umurideri umwe ni ngombwa ko abarideri bose bicara bakitora mu umwe dufite umurideri wa RBB hari n'abandi barideri b'indi miryango itandukanye batari muri RBB bakwiye kuza tukicarana nk'uko RBB ifite intumwa yabatumyeho bakaza tukicarana tukagira umurideri umwe na ideoloji imwe nk'abantu bahuje icyita rusange ni uko twasangira igihugu ya tukagira umurideri umwe akatuyobora tutazatungurwa cyangwa se n'uwashaka kudufasha atazatera agati mu ryinyo kuko natwe twatera agati mu ryinyo ya nabahamagara rero ko uwitwa ko ari umurideri wese yakwegerana n'undi tukagira umurideri umwe tukagira icyita rusange kimwe hanyuma tugatabara cyangwa se tukagira uburyo duhumuriza abanyarwanda n'uwagira ibyo akora mu gihugu akabikora ariko azi ko abikoreye abantu bari kumwe batari intatane murakoze Imana ibahe umugisha murakoze cyane Bwana Kassim Mutoyi mu izina rya Dubimwereka tubashimire banyarwanda banyarwandakazi nanjye narangiza mvuga ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya n'ingoma y'agatsiko kubera yuko nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza murakoze cyane ibiganiro bya FPR ibiganiro bya radio ubumwe na kadashira naho butaha turabakunda Thank you.